tuvuye muri genocide nari mfite ikibazo n'umuvugabutumwa nari mfite akantu kenda kumera nka trauma nubwo katagaragaraga nibazaga itorero ryari hehe biriya bintu bikoreka noneho hari umusore wabaga wanjye nabonaga nawe byamucanze ndamugarisha nika ngubwire sinzi umuntu twahuye ndamugira ndashaka gukorekta ndashaka gukusanya ubuhamya bw'imyitwarire y'abakristo muri genocide cyane cyane abitwaye neza ariko nabitwaye nabi umuzungu twaganiraga arambwira ati amafaranga turayaguha barayamo mfata uwo musore ndamugira nabonye amafaranga makeya ndakugurira kasetofone n'amakasete n'amabuye nkuye tike nayo uzajya urya uzenguruka igihugu cyose unshakira ubuhamya bw'abakristo nanditsemo igitabo kitwa Faith and Fire kwizera mu gihe cy'umuriro imyitwarire y'abakristo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi abapadiri bitwaye neza nabitwaye nabi abapastori bitwaye neza nabitwaye nabi abagabo bitwaye neza nabitwaye nabi byose usanga kuriya byagenze kubigishwa nahandi niko byagenze bamwe baragambanye abandi bagize ubwoba abandi barirutse bari yigendera ariko hari nabahagaze neza hari nabemeye gupfana n'abandi umuntu umupadiri twari twariganye burya uyu muntu azaba intwari arabivukana muri 73 batwirukana niwe wadukijije yaraje abwira bagenzi bacu aravuga ati ijoro warabakubita tujya kuryama twiteguye babona tuje twiteguye ibyo kudukubita barabireka yaje gukura abapadiri yabaga imukarange muzamwumva bamuvuga Munyaneza Jean Bosco baje kumwicira abakristo arahagarara abagira ati ntabwo munyicira abakristo baramubwira ati wewe vaho turabizura uwacu vaho twebwe twica inyenzi we ntacyo dupfa nawe ahubwo ati mbere yuko mubica ni umwanze munyice bati eh nibyo uvuze bigira inyuma mutera grenade barangije bica abantu ariko yabanje gupfa ahagarara neza hari ba Yohana bahagaze munsi y'umusaraba kurinda birangira ahubwo ikibazo tuba tugomba kwibaza iyo umuntu w'inshuti yawe isi muhindukiranye umva kuri hari ibintu bimwe iyo utaranyura muri byo uri umupastori cyangwa uri inshuti y'umuntu hari igihe isi karanga inshuti yawe abantu bavuga ati ariko buriya ubwo bacanye uriya muriro wigireyo amavuta ataza kugutarukira burya niho ubucuti bupimirwa mu Rwanda iyi inshuti yashyizwe ku gipimo abantu bakugira inama yo kwihunga ngo wigire yamarasa atagutarukira ese ni guteka abantu bagagusiga uzasigarana na Yesu kowe ntazakureka ariko isi niteka inshuti yawe uzibaze niba uzaba Yohana niba uzaba Petero cyangwa uzaba Yuda cyangwa uzabarwa muri bari 9 birukanye iyo birangiye ba Petero baragaruka nabagenzi babo hari igisi yigeze kunkaranga hanyuma umuntu w'inshuti yanjye aranterefona nyitimbwa cyane ni muswa hanyuma umuriro umaze kuzima arampamagara arambwira ngo se ngo amakuru n'ibiki byose ariko ndamubwira nta ariko nti wase kuruza abo Petero mupfana iki ati twembi turabarokore nti witeka guha umugisha ashaka ko umujombe ikikwasa ariko umugisha yagize nuko igikwasi na mujombe ntiyacyumvise hari igihe umuntu w'inshuti yawe abona isi yagukaranze akakwitarura ubwo rero mbabwire nibazagukaranga inshuti zawe zikakwitarura hari inshuti imwe idahana ni Yesu amen aha rero ngira ngo ni ikintu dukwiye gutekerezaho cyane reka njye ku gaciro k'umusaraba noneho mu gihugu cyababaye kuko buriya impamvu ibi mbibabwira abantu benshi babaho mu kintu ubu naifu sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda cyiza kuba naifu ni ukuba kumera nk'intungane ndende kubabwira ko ibintu ababwiraga ibyo Yesu yababajwe munsi y'umusaraba mu buryo bumwe cyangwa ubundi duhura nabyo buri munsi ariko icyo twigira kuri Yesu nuko we yatuviriyemo umwami wababaye ushobora kudutabara iyo tubabaye haleluya
ndibuka kuri pasika ya 94 niyo wigishije hano ku giporoso ko nari umukristo wa Remera itariki 6 z'ukwezi kwa 4 94 niyo wigishije kuri pasika y'uwo munsi nigisha ku ijambo n'uyu munsi ndacyaryibuka ryo mu baheburayo rivuga ngo yarapfuye arazuka ngo kugira ngo abature abahoraga mu bubata bwo gutinya gupfa kuko twese duhora mu bubata bwo gutinya ariko umwami wacu yarapfuye arazuka iki gihugu cyarapfuye kirazuka niyo mpamvu uyu munsi dushobora kuvuga niyo mpamvu uyu munsi dushobora gushima uri iyi mpamvu twibuka no kugira ngo tunashime n'Imana haleluya tushime Imana niyo buriya niyo bavuga kugupfa no kuzuka kwa Yesu Paul yabyanditse neza yandikira abakorinto arabwira ngo hashimwe Imana se umwami wacu Yesu Kristo waduhereye imigisha yose mu mwuka muri Kristo Yesu ariko ayo ngayo mu Efeso ahubwo mu bakorinto arabwira ngo hashimwe Imana se umwami wacu Yesu Kristo nyirihumure ryose wuduhumuriza ngo kugira ngo kubwihumure twabonye natwe dushobore guhumuriza abandi ariko ririya humure riva hehe kumenya ngo dufite umwami wapfuye bivuga ngo yababajwe ibyo dushobora kubabazwa byose ageza no ku rupfu ariko arazuka tugashima Imana Imana izura n'ibyapfuye Imana yongera ikazura umuryango wendaga kuzima Imana yongera igatanga ibyiringiro aho byari byarashize hari abana benshi njye mbona bakanezeza jyewe nakoze mu rubyiruko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi nayo waraga umuryango wa AAA dufite abantu benshi dufite abapfakazi bihebye dufite impfubyi zihebye no mu rugo wanjye zihari ariko ikinezeza hari benshi duhura muri no minsi nabareba kavuga ngo yes Imana yaratuzuye hari amagambo Paulo yandikiye abakorinto nkunda cyane aravuga ngo Imana yaturokoye urupfu rukomeye kuriya haleluya ngo iya turokoye urupfu rukomeye rutyo ngo nubira cyaturokora ukandi zahora iturokora amen bikadutera gushima Imana tukavuga ngo iyakoze ibingibi n'ibindi zabikora iyakoze bya bindi nibisigaye zabirangiza ayo magambo najyaga nkunda kuyigishaho kera kandi kintu giye kubera yuko urupfu rw'igiye hirya ariko najyaga nkunda kwigisha ayo magambo aba makorinto bakabiri gice cya mbere umurongo wa 10 kanya basomera aravuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora nyuma y'imyaka 30 iracyaturokora ngo kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora erega buri ariko mbabwire uyu munsi turibuka genocide yakorewe abatutsi ariko nubundi Satani aracyayikora tu uzi kubona umuntu utarishwe n'imihoro urimo kwicwa n'inzoga ukabona umuntu ntiyishwe n'imihoro ariko ni umusore yacitse ku icumu abaye umugabo wizeraga ko ibintu bigiye kumera neza yishwe n'inzoga uwundi abaye ikirara urugo rwamunaniye ukavuga utari ko se wa muntu Satani aracyamwica ariko turacyafite ibyiringiro kuko iyaturokoye urupfu rukomeye kuriya nanone iracyaturokora kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora haleluya nibisigaye izabikora ikindi buriya gituma twibuka ni nacyo ngiye kugeraho hanyuma dusoze kuko ejo tuzakomeza muri semina buriya kwibuka Imana irabikunda cyane nayo mu isezerano rya kera nimusoma reka nsome hamwe honyine kuko sindi busome hose mu gutegeka kwa kabiri igice cya 24 gutegeka kwa kabiri igice cya 24 Imana iduha impamvu nziza yo kwibuka twibuka kugira ngo tube beza mwanyumvise twibuka kugira ngo tube beza ukaba mwiza kubera ko wibuka 24 murongo wa 17 haravuga ngo ntuzagoreke urubanza rw'umusuhuke w'umunyamahanga ariko reka mbere kuri 16 base babana ntibakicwe babahora abana babo
kandi abana ntibakicwe babahora basi. Umuntu wese yicishwe n'icyo cyaha. Ntuzagoreke urubanza rw'umusuhuke w'umunyamahanga cyangwa rw'imfubyi, kandi umwambaro w'umupfakazi ntukawumwakeho ingwate. Ahubwo ujye wibuka yuko, ujye wibuka yuko ari umuretwa mu gihugu cya Egiputa, Uwiteka Imana yawe ikagucungura ikagukurayo. Nicyo gituma nkubuza kugenza utyo. Nusarura umurima wawe ukibagirwa umuganda muri wo, ntuzasubireyo kuwenda, uzabe uw'umusuhuke w'umunyamahanga n'uw'imfubyi n'uw'umupfakazi, kugira ngo Uwiteka Imana yawe iguhere umugisha imirimo ukora yose. Nukubitira umwelayo wawe kugusha imbuto zawo, ntugasubire kwakura amashami yawe ubwa kabiri. Izisigaye zizabe iz'umusuhuke w'umunyamahanga n'iz'imfubyi n'iz'umupfakazi. Nusoroma imbuto z'uruzabibu rwawe, ntuzarusubiremo guhumba. Izisigaye zizabe iz'umusuhuke w'umunyamahanga n'iz'imfubyi n'iz'umupfakazi. Kandi ujye wibuka yuko wari umuretwa mu gihugu cya Egiputa. Icyo gitumye ngutegeka kugenza utyo. Ujye wibuka kugira neza, kuko wigeze kugirirwa nabi. Ujye wibuka gufasha abandi, kuko nawe wigeze gusonza. Ujye wibuka kutagambanira abandi, kuko nawe wigeze kugambanirwa. Ujye wibuka kudahemuka, kuko wigeze guhemukirwa. Ubundi kwibuka inabi y'abandi. Imana iratubwira ngo tujye tubibyaza umusaruro, twe gusa nabo. Kuko ubundi muri gahunda ya Satani, iyo umuntu aguhemukiye agushushanya mu isura ye. Ariko Imana ikavuga ngo ya, uzumva ukuntu wababajwe n'uwakubeshyeye, uzumva ukuntu wababajwe n'uwaguhemukiye, uzumva ukuntu wababajwe n'uwakwambuye. Bituma udahemukira abandi, kuko uzi ko ibyo bintu bibabaza. Kandi numara kurya ugahaga, ujye wibuka ko nawe wigeze gusonza. Ariko wagenze ukuntu abantu bibagirwa. Ikintu kijya kimbabaza nuko umuntu wigeze kuba umukene, iyo amaze gukira ntabwo yibuka aho yavuye. Ariko reka mbabwire, yewe ntabwo nzabyibagirwa. Buriya ngira umutima woroshye ku bantu bamwe, ntabwo ari bose, ni bamwe. Ngira umutima woroshye ku bapfakazi, kuko narezwe n'umupfakazi. Ngira umutima woroshye ku mwana w'imfubyi n'uw'umukene w'umunyeshuri, kuko nigeze kuba umunyeshuri ntafite amafaranga. Ariko aho icyo mbivugira ibi ngibi, nuko Imana nayo ibitegeka avuga ngo icyatumye nkure kugaca muri biriya bibazo, ni ukugira ngo umenye kujya wita kuba binyuramo, we kubirengagiza. Imana ikavuga ngo kuko mwigeze kuba baso, nimwibuka mukibuka biriya byabaye, ntimuzabisubiremo. Ariko abanyarwanda ntitwiga. Jyewe ibintu njya mbabonamo bikantangaza. Buriya buhutu bwanyu n'ubututsi bwadusenyeye igihugu, bwatwiciye abantu, bwatwangirije ibintu, ubundi mubukundira iki? Jyewe ndatangara iyo mbona ikintu cyagutwaye abantu kigikunda. Ariko iriya dayimoni bayubakiye, muri Ezekiyeli abantu bavuga ngo ibigirwamana byabo babyubakiye ibyumba mu mitima yabo. Cyarubakiwe kirakomeye. Dagoni y'abanyarwanda irakomeye mu mitima yabo, barayubakiye. Iyo uvuze ubuhutu n'ubututsi abantu, haha reka ndekere aho ngaho mutavaho munanyita umunyamoko. Burya rero iyo tunze urutoki ikigirwamana cy'abandi kirakurakarira, muraho batari kurabona uriya munyamoko, kandi ubwo abayafite niwe wabarakaye. Ubundi iby'ubuhutu n'ubututsi cyo nta kintu bimbwira. Ariko nimwigenzure murebe kiriya kishi cyadusenyeye, ntimwaba muki gicumbiki. Rero ko buri washinga icyuma hariya ku muryango gipima ubuhutu n'ubututsi, cyavuga katwikomereza. Ariko umusaraba wa Yesu nicyo waje gukora, cyavuga me cyavuga. Reka twikomereza umusaraba wa Yesu igisubizo cyacu. Ibi tuzabikomeza ejo, reka byose ndi bubyinjiremo cyane, kuko Bibiliya yatubwira ngo buriya Imana yabonye ibiturushya byose itanga umwana wayo. Aho twasomye muri Yesaya 53 baratubwira ngo yishyiraho intimba zacu n'imibabaro yacu, abijyana ku musaraba, kugira ngo uremerewe wese namusanga ajye ashobora kumuruhura. Ariko ikintu kinezeza ngo yishyiraho n'ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu. Buriya rero munsi y'umusaraba niho umunyabyaha wahemutse,
n'uwahemukiye bahurira kandi narabibonye biba. Nigeze kujyana n'abandi twari twagiye kuvuga ubutumwa muri gereza ya Nsinda, ariko bari badutumiye babigambiriye ko nari specialist wo kwigisha ibyo kwihana no kubabarira no kubabarirana. Ko nanjye narabishakuje buriya nari mfite muri za 95 na 96 abantu bajyaga bibaza niba ntarasaze. Noneho haza umugore yaranejeje cyane, aza muri gereza ya Nsinda aje kubabarira umuntu wamwiciye, baza bamuherekeje maze kwigisha ku musaraba, mbona uko umusaraba ukora. Umugore wahuye na Yesu akamukuba akamumaramo umushari wose, yarangiza akamushyiriramo amavuta y'umwuka gakira, aje kubabarira umuntu wamwiciye nawe wahuye na Yesu aramukuba amwemeza ibyaha byarabyatura bisabira imbabazi. Bahuye mbona kwihana guhuye n'imbabazi bihoberana. Ndavuga ngo izi ni imbaraga z'umusaraba mu gihugu cyakomeretse. Kandi ndababwiza ukuri, nimuzazenguruka iki gihugu mukabona umuntu wiyunze n'undi by'ukuri, n'abantu bahagaze munsi y'umusaraba. Yesu arabanza kuba uwahemukiwe, akuba n'uwahemutse, arangije ashyiramo supaguru yitwa imbuto z'umwuka, arafatanya birakunda. Haleluya. Iyo umugabo yahagaze munsi y'umusaraba akemera ibyaha bye, umugore agahagarara munsi y'umusaraba akemera ibikomere bye, cyangwa se umugabo niba ari we wahemukiwe akemera ubikomere bye, Yesu akabanza akamwomora, umugore akemera ubuhemu bwe, nawe Yesu akamukuba akamu. Iyo bahuye barongera bakare mu rugo rwiza. Hari abantu banejeje cyane. Umugore yaragiye asaba divorce, tandukana n'umugabo aragenda neza finished. Noneho bukeye barigisha umwuka w'Imana mukoraho, arabitekereza aravuga atari guse umugabo wanjye buri yari ukuntu Yesu ajya akora udutendo, umugabo wanjye ko numva nongiye kumukumbura, kandi niwe wari warasabye divorce. Aza kundi waramwe ati pastor ati mfite ikibazo. Ntabwo ari umukristo hano muhumure, ari umukristo hano sinabivuga kuko mwahita mumenya wari we n'uwahandi, nta nubwo ari n'uwo muri uyu mujyi. Noneho ndamubwira nize urumva twabigenza dute, ati wambabariye ukamumpamagarira ukamumbariza niba yanyemerera tukiyunga. Kandi mwarangiye gukora divorce, baratandukanye n'imitungo barayigabanye byararangiye finished. Umugabo ndamuhamagara arambwira ati pastor ati ndeka nti ati bugiye narahiye sinzongera gushaka umugore. Kubera iki? Ati jye nashatse rimwe, ati niyo ntekereje gushaka undi mugore numva uwo nashatse ataramva mu rugo yampimukiye, ariko jyewe ndacyamukunda. Ubu si wabahuza byakunda? Ati uwo mugisha se nawukura hehe? Ntiza ni igihuru cy'indabyo nkwereke. Narabunze da narabonye biyunga, ndavuga nti buriya ibi ni Yesu ubikora. Wewe wenyine niwe ushobora gufata umugore akamukuba, agafata umugabo akamukuba, barasinye divorce abacamanza bakayemera bagasubiramo bakongera bagasinyura bagatangira process, nayo ni ndende yo kongera kubana, ariko birakunda. Ariko nabonye abahutu n'abatutsi, nabonye abajenosideri biyunze nabo bahemukiye, kandi birakunda kuko munsi y'umusaraba hari imbaraga, munsi y'umusaraba hari imbaraga, munsi y'umusaraba hari imbaraga. Ndabihamya narabibonye ndabihamye. Reka ngarukiriza ibindi tuzabikomeza ejo, ariko niba wicayemo hano uyu mugoroba, erega bambe jenoside yakorewe abatutsi yabaye haciyeho imyaka 30, ariko n'uno munsi abantu baracyahemuka, abantu baracyagambana, abantu baracyabyigana, abantu baracyambura, abantu baracyabeshya, abantu baracyakomeretsa abandi. Niba wicayemo hano warakomeretse, wibuke ko Yesu yagiye ku musaraba yishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu. Ariko niba hari nabo wahemukiye ukawumva umutima wawe uhora ugucira urubanza, wibuke ko yagiye ku musaraba yishyizeho ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu. Ibyo byose Yesu arabiruhura. Ubwire umwami Yesu ngo mwami Yesu utunganye umutima wanjye, unyeze, unduhuri. Dusenge Imana. Ariko wumvise umwuka w'Imana avugana nawe, maze bindushya byose ndabimukorera, nta wundi utari Yesu
wabyihangane irandamwegera ndamwegera njyahwari ndushye ntenebutse ndagenda ndagenda mpawintege sindeshirijwe mbe nukwamaganya nukwamaganya yanjye nyakurwaho nawe nduhukira nduhukira muri we ampa amahoro ruye imanuweri imanuweri kirisito sinari hebuje rimbera rimbera nk'imibavu bihumurane za mwami cyampa cyampa nk'abana akami neza ye n'imbabazi n'imbabazi n'ubuntu n'ubugwaneza reka dusenge imana iyo bayita remix indirimbo ukayivanga ukavanamo icyo washakaga kuvuga hanyuma buri muntu wese umwuka akamubwira ibimureba niba wicayemo hano wumvise umwuka w'imana avugana nawe uzamura ikiganza cyawe ubwire Yesu ngo umwami Yesu nduhura turagushimye mwami mana yacu ho haleluya wari ubizi neza yuko iyi si yacu izatugora kuko iyi si yacu yuzuyemo ibibazo iyi si yose yacu yuzuyemo ibyaha bikomeretsa imitima y'abana bigakomeretsa imitima y'ababyeyi bigakomeretsa imitima y'abavandimwe bigakomeretsa imitima y'abakolege ariko uraza urakomereka nawe kugira ngo ujye ubasha kuturuhura ibiganza byose bizamutse imbere yawe bifate urambure cya kiganza warambuye ku musaraba gateramo imisumari wishyizeho intimba zacu bakubeshyeye bakugambaniye bakwambitse ubusa bagukojeje isoni kugira ngo uzaza wese yababajwe mu buryo cyangwa ubundi uzashobore kumuruhura kandi warambuye ukundi kuboko bateramo imisumari wishyizeho intimba zacu ariko ukundi kuboko wishyizeho ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu ubabarira bakugambaniye ubabarira bagutereranye ubabarira bakubambye ubabarira bagukojeje isoni urasenga ngo data ubabare ko batazi ibyo bakora kugira ngo uduhe icyitegererezo cy'uko tuzitwara ibyo ngibyo ntibitubaho urambure ikiganza cyawe ufate buri muntu wese hano ukurikije ubukene bwe ukurikije ibibazo bye ukurikije ibimugoye umubere igisubizo kuko ku musaraba watanze igisubizo cy'ibibazo byacu byose intimba zacu zishyiraho imibabaro yacu yishyiraho ibyaha byacu byishyiraho ndetse n'ubumuga bwacu kuko warababajwe mu mubiri wumva uburyo nabyo bibabaza urambure ikiganza cyawe ukore kuri buri muntu uruhura imitima yacu utwambike imbaraga nshya mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo amen.